Yesu ashimwe. Haleluya. Ntabwo turi kure ya sifite. Ariko uragira ngo tuvuge ibintu bitatu gusa cyangwa kugira ngo ukurikize. Nyuma y'ijambo maze ukurikize ibintu bitatu. Gira ngo icyambere kumva. Icya kabiri kumvira. Ugateranyaho gushyira mu bikorwa. Iyo ufashe kumva ugashyiraho kumvira ugashyira mu bikorwa bya bintu wumvise bikugeza kugera ku ntego zawe. Ijambo ry'Imana twamaze kuryumva. Noneho biragusaba kugira ngo dutangire kumvira icyo ijambo ry'Imana ritubwira. Nitugusohoka aha ngaha twe kurisiga aha twe kubirangiriza hano twe kubitaho ibyo twumvise ahubwo tugiye gushyira mu bikorwa kandi icyo ijambo ry'Imana rivuga. Nidutangira gushyira mu bikorwa rero nibwo tubibona ibimenyetso uko ijambo ry'Imana risohora. Ntabwo ryasohora utari gushyira mu bikorwa. Haleluya. Icyubahiro cy'Imana. Mukabona turiho tuvuga ntabwo bishobora kwemera tutarimo gushyira mu bikorwa. Ntabwo gusenga by'ukuri bishobora gukura tutarimo gushyira mu bikorwa. Agake y'ushoboye akashaka kurusha agake y'ushoboye gakomeze. Ijambo ritoya wumvise urifata urikomeze urihindura iryawe uvuga ngo ni nonaha. Ni nonaha birema nonaha bigakura nonaha bigashoboka nonaha bikemera nonaha bigatungana nonaha. Witegereza ejo kuko ibyezo ntabwo ari ibyawe ahubwo ibyezo byawe ni ugutangira gushyira mu bikorwa ibyo wumvise nonaha. Ibyo wumvise nonaha bizatangira kukugeraho ingaruka uko bizakubera disimeje. Icyubahiro cy'Imana. Haleluya. Kadusome Abaroma 8:23. Ndagusomye hose ukarindagiye. So 8:26. Ngaje muri Luka 7:24. Mu ntege nke zacu kuko tutazi uko dukwiriye gusenga ariko umwuka ubwe niwe udusabira aniha imirimo itavugwa. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Umwuka niwe udufasha gusenga. Umwuka niwe uhora udusabira ariko biravuze ngo turihe imirimo itagira iteka. Wowe reka kureba ko tudashoboye gusenga, reka kureba ko ujya gusenga amagambo akagukamana wibigiraho ubwoba kuko ufite umufasha n'umwuka wera n'ugufasha kugira ngo ukomeze kukureba imirimo itaka. Rimwe na rimwe tuvuga amagambo tukumva ntasobanutse, tuvuga amagambo tukumva ntiyumvikane, ariko umwuka wera icyo adufasha araza akajya kwa data akavuga ati buriya yashakaga kuvuga ngo uyu musozi umuhagaze imbere. Burenda kuvuga ngo ubuka bwe bwizwe n'iki. Burenda kuvuga ngo ugende gushaka kirageze. Burenda kuvuga ngo amasomo yari hafi gusoza. Burenda kuvuga ngo igitabo arimo kwandika kikeneye gutungana. Burenda kukubwira ko akeneye ibirori. Burenda kukubwira ko arahageze. Umwuka wera ibyo tuvuga tudasobanura araza kwinjira akadusobanurira. We atumiha imirimo itarondoreka. Waba uvuga ururimi komeza wivugire ururimi bwawe. Hari umwuka wera n'ubutungane ubwo burimi. Waba uvuga udidimana komeza udidimane. Hari umwuka wera n'ubutunganyiriza amagambo. Kuko dutandukanye n'abantu dufite ubundi utunganyiriza amagambo tudutunganyiriza. Dufite ubundi dusobanurira tudasobanukiwe. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Umwuka wera adufasha kutugira kutubihira imirimo itagira. Iyo bavuze ko itavuga mu yandi magambo ni nyinshi cyane ntabwo irumburika. Usengaho gake mu nzozi ukongera ugasenga ibindi ukagira ibintu ukubita hasi ukagira ibintu usenga ukagira ibintu wicira mu nzozi ukagira ibintu urwaniramo nabyo ukagira ibintu unesha ubibona aho ngaho uvuga ngo umwuka wera no kukugira ibitarumburika. Kandi wasenze usinzira wasenze ibya data wa twese nabwo rimwe na rimwe wabiseze hari n'abajya mu buriri akavuga ngo mana uranzi
yarangiza agafata Bibiliya akayisegura guyisegura ijambo ry'Imana nta kibazo yisegure ariko umwuka wera araza gusobanura ibyo ashakaga kuvuga kuko umwuka wera niwe udusabira niwe utunihira ibintu twebwe tutagize ariko iki nicyo gihe kugira ngo tunihire ibintu Zakariya 4:5 Yesu ashimwe cyane iki nicyo gihe kugira ngo imbaraga z'umwuka wera zigaragare ku buzima bwawe ibyo abantu batekerezaga ko ibyo usenga bidakunda ibyo batekerezaga ko ibyo usenga babona ibyo ushaka gura bidacika babona mu buzima bwo gupfundikanye bakubona mu buzima bwo kutemera bakavuga ngo Imana usenga iri hehe iki nicyo gihe ndetse kirasohoye kugira ngo Imana yawe igaragarire abantu amen amen so Zakariya 4:6 aravuga ngo arasubiza ati ijambo Uwiteka atumye kuri Zerubabeli ijambo Uwiteka atumye kuri Zerubabeli ngiri ati kandi dore ngiri sikubwa amaboko ntabwo ari kubwa amaboko kandi sikubwa imbaraga kandi ntabwo ari kubwa imbaraga n'ubwo ni kubw'umwuka wawe kandi ari kubw'umwuka w'Uwiteka Uwiteka n'ingabo bavuga niko Uwiteka n'ingabo bavuga ntabwo ari kubwa imbaraga ntabwo ari kubwa amaboko ntabwo ari kubwa amashuri ntabwo ari kubwa akazi keza ahubwo ari kubw'umwuka w'Uwiteka utegetse ko bigomba kwemera bikemera ntabwo akazi arakubera ikimenyane ntabwo ari kubera umufasha ku kuboko ni kubw'umwuka w'Uwiteka haleluya ijambo ry'Uwiteka riza kuri Zerubabeli aravuga ati ntabwo ari kubw'amaboko ntabwo ari kubw'imbaraga ahubwo ari kubw'umwuka w'Uwiteka utuma bishoboka ni kubw'umwuka w'Uwiteka utuma byemera nabwiza ati ni kubw'umwuka w'Uwiteka kandi nona kuko umwuka w'Uwiteka utuma bigira kuko araza kukurihira ibintu itavuga kandi ntabwo ari kubw'amaboko yawe ntabwo ari ku buhanga bwawe si uko uzi gusimba cyane ntabwo ari kubizi ufite ijwi rigororotse ntabwo ari uko usenga amasengesho y'iminsi myinshi oya ni kubw'umwuka w'Uwiteka ategetse ko bikunda bigakunda Yesu ashimwe cyane wa musozi munini we w'igiti cy'imbere ya Zerubabeli uzahinduka nk'ikibaya Yesu ashimwe cyane komeza wa musozi munini we w'igiti cy'imbere ya Zerubabeli uzaba nk'ikibaya azazana n'ibuye risumba kimwe barangureba nirihabwe umugisha amen Yesu ashimwe cyane wa musozi munini we w'igiti cy'imbere yawe w'igiti cy'imbere ya Zerubabeli buri muntu nta muntu utagira umusozi nta n'umuntu utagira agasozi icyambukano ni kimwe gusa imisozi yacu ntireshya imisozi yacu ntiteye kimwe imisozi yacu ntiruhanye kimwe imisozi yacu ntigoranye kimwe ariko nta muntu utagira agasozi kamuhagaze imbere ariko gufite inkuru z'imugoroba ijambo ry'Imana rirakubwira ngo wa musozi munini we w'igiti cy'imbere ya Zerubabeli nushaka kwijomba Zerubabeli ugireho izina ryawe hanyuma utangire kubwira umusozi ngo w'igiti cy'imbere yanjye wa musozi w'ubushomeri we w'igiti cy'imbere yanjye wa musozi wo kudasoza amashuri w'igiti cy'imbere yanjye wa musozi w'ubuzima w'igiti cy'imbere yawe mbese wa musozi uhagaze imbere we muri kano kanya w'igiti cye kuko nyuma y'uyu musozi hari umwuka w'Uwiteka urimo kuwuhindura ikibaya kandi ahahindutse ikibaya ufite uburenganzira bugenda uko ushaka kuko hamaze guhinduka iki ntabwo ikihazamuka hakuhije ntabwo ikihabwira ngo hange ntabwo ikihagenda ngo bihe kuko hamaze guhinduka ikibaya uburenganzira bukigenda amen ntabwo mu kibaya bagenda barushye ntabwo mu kibaya babiri ucyuye kuko haba hamaze kuringanira 45 Imana ibwira
umuhanuzi Yesaya yabwiraga umwami mukuru yaramubwira ngo zakenyuza abami mu kigezi ngo kandi zakujya imbere mu burenganzira atariganiye nzagagucagagurira inzugi z'imiringa n'ibihindizo by'ibyuma zakemuka kabiri nzakorera ubutunzi buri ahantu hegerejwe ahandi yambaye gutangira kubona nimara guhindukira zatangira kubikorera. Amen. Mwuka w'Iteka namara kukugeraho ibyo utagaragara uzatangira kubibona. Yavuga ngo ikintu kiri ahantu hose ni cya kintu utareba, ariko muzi ko tugendana n'ubutunzi bwacu kubera turi mu mwijima tudashobora. Uzi ko tugenda tunyura hejuru y'akazi kacu kandi gato, uzi ko tugenda tunyura hejuru y'ibintu byacu kandi bihari. Kubera iki? Uri ahantu bishyizwe, ariko umwuka w'Iteka nakumanukira azaguhumura amaso utangiye kubona ibyo. Haleluya. Mana nishimye. Umuhanuzi Yesaya yabwira ko tuzakujya imbere mu burenganzira atagira. Ibintu by'Uwiteka abwira Kuro. Ibintu by'Uwiteka abwira Kuro ati Wimikishijwe amavuta ati wimikishijwe amavuta niba nfata ukuboko kuri buryo nkamuneshereza amahanga ari imbere ye kandi nzakigiruza abami kugira ngo mukingurire. uwo nimikishije amavuta nkamufata ukuboko kw'iburyo nzamuneshereza amahanga muri imbere, nzamuneshereza ibyari bimuhagurukiye, nzamuneshereza ibyamurwanyaga, yewe nzamufata ukuboko neza muhagurutse muneshereza ibyamunesha. Nzakujya imbere ahataringaniye maringaniza. Nzakujya imbere ahataringaniye maringaniza. Nzamenagura inzugi z'imiringa. Nzamenagura inzugi z'imiringa N'ibihindizo by'ibyuma. n'ibihindizo by'ibyuma Nzabicamo kabiri. nzabicamo kabiri. Haleluya. Niba utagira igihindizo cy'ibyuma, niba utagira igihindizo cy'imirire, niba utagira ubugingo umwenyura mu buzima buri urugendo turimo rw'ubuzima bw'uyu munsi wa none, tugenda duhura n'inzugi, tugenda duhura n'ibihindizo by'imiringa, ariko ufite inkuru nziza umwuka w'Uwiteka. Haleluya, haleluya. Kandi izo nzugi ziri imbere yawe zihita iki? Ibyo bihindizo by'ibyuma biguhagaze imbere by'igiti ki? Kugira ngo ugeze ku byo bita ikibazo uyu munsi w'Uwiteka yicishije bugufi. Haleluya. Ikibazo gusa kitunanira ni ukumva no kumvira ijambo ry'Imana, twareze tukarikira mu bigo byacu. Nzaguha ubutunzi buri mu mwijima. Nzaguha ubutunzi buri mu mwijima N'ibintu bihishwe ahantu hiherereye. n'ibindi bintu bihishwe ahantu hiherereye utazi. Yego. Haleluya. Amen. Warahise ukagera ku rwego ngo byaranze. Ntabwo byanze, ahubwo biri ahantu hiherereye. Ntabwo byanze, biracyari ahantu hishwe. Uwiteka arabiduha. Haleluya. Amen. Mumbabarire abana b'abakobwa, njya nanga kubivugaho cyane kugira ngo n'abasitasi, kuko n'ubundi ntabwo ari mu mirambagizi, ariko abagabo banyu baracyari ahantu hahishwe. Uyu munsi w'Iteka abo muri mucyo Imana muri ariko Imana yarabaye ubuzima barahari, ariko ikibazo bari mu mwijima. Nabo muririmbana ubwabo bibareba. Yesu ashimwe cyane. Amen. Uko baracyari ahantu heza, bari ahantu hagize bari ahantu hahishe. Wewe murabona basimbuka mukagira ngo ariko bari ahantu hagize hate. Nzaguha ubutunzi. Nzaguha ubutunzi Buri mu mwijima. buri mu mwijima N'ibintu bihishwe. n'ibindi bintu bihishwe Ahantu hiherereye. ahantu hiherereye. Imana ishimwe. Uko ibyacu tukabona biri ahantu hiherereye, ariko umwuka w'Uwiteka niwo ubihishura kugira ngo tubone. Mana nishimye. Ndakubwiye ko ibintu bidahari, ndakubwiye ko abahungu batari, abahungu nababwiye ko impano zabuze, ntabwo impano zabuze, ariko impano ziri ahantu hiherereye.
yasashijwe cyane kandi kumubwiza ukuri n'ibindi byose azabikora biri mu mwijima. Ibuka icyari cyane kiri muri Yeremiya ni 7:25 cyangwa 7 kivuga ngo kuri uyu musozi niho Uwiteka azakura igitwikirizo cyane igitwikirizo cyagukuwe abantu barakubona. Haleluya. ariko igitwikirizo baguha invitation zabo bahetse barayizi kuvuga ngo ariko bo babakura Uwiteka mukura igitwikirizo uratwikiriye ntabwo ugaragara uri ahantu hiherereye uri ahantu h'umwijima ntabwo abantu bakubona Uwiteka mukura igitwikirizo ugaragara. rimwe na rimwe urakenda ukisha abantu ubusa ngo maze yaranzinze ngo nazize mama wacu ngo nazize amanyaga urabakwanga n'igitwikirizo uri igihiza igitwikiriye Yesu. nawe uri bimwe mu bintu biri ahantu heza ati heherereye ntabwo abantu bakubona wasimba urasimba ukagera urasimba neza kumwe mu bintu urabona bati kuko hari ahantu ukiri hageze hati ntabwo abandi bantu bakubona. Yesu ashimwe cyane. Amen. Ukihinga n'ijwi rikagaragara nk'iryanjye ritigeze rira mu bwana burya buri muntu atazi mu bwana ntashobora kuririmba ukarishakisha rikanga rikagera riti rikabura ukagira ukajya muraririmba nawe uratubera amatwi uri ahantu ntabwo dushaka kubona kandi wahantu batwikire n'amatwi abakobwa Haleluya. Amen. hari umwuka w'Uwiteka arimo arabwira icyo gitwikirizo Haleluya. Mana ishimwe Mana we Yesu ashimwe cyane. amen. hari ibintu twirenganya ariko dushyire mu bikombe cy'ijambo ry'Imana rivugana. Haleluya. Haleluya. Nzakujya imbere muri gari zahatajyana urabona barabyakiriye ngo utarageza 40 wari ntashaka ukagera muri itegeko warakize mu gatebo kawe Imana usabirima udashaka kwenye barategereje bakuru banjye ngo baze gushaka ngo banze bakurinzira icyo gihindizo bagitse Uwiteka gikuri imbere yawe bari byawe nzakujya imbere ahatari imbere mariganiza nzatanguriza ibihindizo by'ibyuma nzabitsemuka nzaba ubutunzi buri mu mwijima n'ibindi bintu bihiswe Ahantu hiherereye. none se baba bagihishwe bari ahantu hiherereye nawe urashaka kubasanga ngo ni uko muvuka ntibashake kandi bamureke wishakira. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Ugashaka ukazajya kubyara no kuvugisha Haleluya. Ibikorwa tugeze kumbaza bana ikibazo barabaza ariko kurambagiza bavuga kugira gute ngo bari bazi ko kurambagiza ari uguhura mwahurira muri shumuteto mwese mukagenda mugongana mukava muri basi mwakundanye uko niko kugira gute byarangiye mwahuye mwahanye telefone ubuzima bwagize Oyasoko kurambagiza pe. Wasiko kurambagiza.
barakubwira kujya iwabo umukobwa ukaza kujyayo ngo kureba, bakubwira kujya iwabo umuhungu ukaza kujyayo ngo biragira bite, uratwaraburanye gusa utwanze kujyayo ukazagerayo barabyeje ugasanga barya abantu. Imana itubereye neza. Hari imiryango imwe mu gihugu cya Uganda iry'abana b'imfu naho urashaka uzabyara akayiba karya kandi waze kujyayo kugira ngo umenye umuryango ujye gushaka amazi. Kurambagiza no kubera no kumenya rwose. Haleluya. Uzakujimbe umakanigere mbagire ariko nujya mu Mana neza umwuka wera akagusanga azakunihira iminiho abwira gatatu y'uguyu buri icyo ashaka ni iki ngiki. We yemeye gushaka warabishaka Imana ikabikuvugira umwuka wera n'ubidusobanura ko kati nta uyu nguyu arashaka kutarenza ukwa 12 uyu nguyu arashaka umwaka utaha uyu nguyu arashaka iki umwuka wera n'uturihira iminiho. Amen. Ongera utwemere Mana. Yesu ashimwe cyane. Umwuka wera n'utuvugira n'udusabira Bibiliya ivuga ngo turihira iminiho itagira iti nushaka ntukajye kugikira utangire umushaka kandi sishaka divorce ngo dore Sara hanze n'itegeko kugira ngo bari muri divorce se buri gihe ntabwo baba mu rusengero ariko utangire kuvuga ko divorce shaka Mana we utarabijyamo umwuka wera azakurihira iminiho abwire data ati ntabwo yashaka divorce data narangize atereko kashi. Imana ishimwe. Iminyo ya divorce takaguze. Haleluya. Amen. Yesu ashimwe. Haleluya. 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 Social media ni nziza pe ariko biragusaba igihe ushaka iki. Ariko musabira abami ba mbere abami ba mbere abami ba kabiri umurongo wa kabiri amasaha yagiye mwihangane mu minota 5 gusa dusoza. Abayobozi ba gahunda bageze mbere ho gatumye tubikorera uzaje kuraniga ibice biri ku murongo wa kabiri avuga ngo Elisa aramusubiza ati none se mugirire mbwira niba hari icyo ufite imuhira nawe ati umuja wawe ntacyo ufite imuhira keretse agaherezo kutuvuta agaherezo k'iki kutuvuta aramusubiza ati genda ugire ibintu birimo ubusa mu baturanyi bawe bose ariko ntutire bike maze winjirane mu nzu n'abana bawe ukire utwo tuvuta udusuke muri ibyo bintu byose ikintu cyose uko cyuzuye ukirike nuko amusigaho. Imana iguhumurisha asomera umurongo wa karindwi hanyuma asanga umuntu w'Imana arabimubwira nawe ati genda ugurishe ayo mavuta wishyure umwenda wawe asigara gutunganya n'abana. Imana iguhumurisha. Yesu ashimwe cyane. Wumva ahangaha murahazi mwese murahasoma ni inkuru y'umugore w'umushinjakazi yari apushije umugabo aza guhura n'umukozi w'Imana bahurira ahantu arimo ashaka udukwe arangira amubwira ati umugaragu wawe yarapfuye none abana bongeye kubatwara ikintu cyane agaciro n'amavuta. Imana ishimwe.
aramubaza ati ufite iki? Ati mfite akabuta mu ki? Ako kabuta gatumye tugenderaho, akubona nkakucumbagiriraho, ako kabuta gakomeze, ukomeze ugatonyangishe mu kibito, ukomeze ukareka gatonyange ku buzima bwawe, gatonyange mu mutwe wawe, gatonyange buri gihe, gatonyange, ukomeze gatonyange, kuko agaciro n'amavuta. Haleluya. Ikindi cya kabiri, genda ujye mu bantu ugira uti ikindi gifite agaciro n'abantu, bana neza n'abantu, utuvuta twe tuzatonyanga, abantu bashaka gufasha ibyo kudushyira. Haleluya. Haleluya. Icya gatatu, akamaro k'amavuta ni ugakuraho ubukene. Igenda ibisigaye byose, amavuta yishyura imyenda, amavuta yirukana ubukene, amavuta aratunga, amavuta arabwiza, amavuta arashoboye, amavuta atanga buri ngoyi zose, izo ngizo bita karani. Komeza muri ayo mavuta tonyange, ziraza gutagagurika. Aramubwira ati genda, nibimara kuzura ugurishe, wishyure imyenda, ibisigaye bigutungane n'abana bawe. Amavuta yishyura amadeni, amavuta yishyura minervari, amavuta aradutungisha. Haleluya. Haleluya. Amavuta akatugendera, ako gukomeza uza hano mu nyungu zo gusiga, ako gukomeza uza hano ukaza gusirimba, ako gukomeza uza ukaza mu nzu y'Imana. Utwo tuvuta duke tureke dukomeze dutunganye imbere y'Imana, iherezo tuzakugeza kuri byinshi cyane. Haleluya. Amen. Imana ibahe. Imana ibahe. Uwiteka w'isi, Uwiteka w'umugisha, umwuka w'Uwiteka avugane nawe. Imana ibahe.